nta muntu n'umwe kuri iyi si urigera yumva neza ukuntu umwe mu bahanga isi yagize, Socrate, umugabo wari uzwiho ubuhanga, kwigisha kandi n'amagambo yuzuye ububasha n'imbaraga, amagambo akomeye yari mu ubwenge, uburyo yari abayeho ubuzima bumeze nka gereza, kwirengagizwa, urusaku n'uburakari by'umugore we, ushatse wanavuga ko yari isaso. Umugore wa Socrate yitwaga Xanthippe. Ntabwo ari abagabo benshi babasha kubaho no kwihanganira kubana n'ubwoko uyu mugore yari bwo imbere y'umugabo we. Muri iki kiganiro rimwe Socrate yari afite abashyitsi, umugore we arazazana igikombe cyuzuye amazi ayamumena mu mutwe imbere y'abantu. Uri kubitekereza neza, ashobora kuba yari afite n'uruhara n'umugabo Socrate. Ndetse ku bagabo benshi iki ni igikorwa cyagaragara kuba umugore akubahutse, by'umwihariko igihe gikozwe n'umugore yaba akubahutse, sibyo? Ariko kuri Socrate ntabwo ariko byagenze. Igisubizo yamuhaye kiraza kugutangaza. Muri iki kiganiro mureke twiga amasomo y'ubuzima tugiye kuvana mu nkuru y'aba bombi. Ni irihe banga ryihishe mu guceceka, gucisha make? Umuntu w'umunyabwenge arangwa n'iki? Ifoto uri kureba ni igishushanyo cy'umugore wa Socrate, Xanthippe. Xanthippe amena umugabo weho amazi yuzuye ijage, akabikora imbere y'abanyeshuri be. Ni igishushanyo cyakozwe n'umuhanzi mu by'ubugeni w'Umudage mu kinyejana cya 17. Bize ni mu nzu ndangamurage ya Boijmans van Beuningen muri Rotterdam. Uyu mugore yari umugore w'umunyagitugu cyane, akaba umugore wari ufite ururimi rutyaye. Yarakabyaga cyane kugira abyukiraga umugabo we, akamubyukira ku mutwe nta kindi amusaba uretse kuva mu rugo mu gitondo cya kare cyane, kandi akamutegeka ko agomba kuza kugaruka izuba ryarenze. Iyo yagombaga kwirirwa ntihabaga hari mu bireba umugore we. Nyamara Socrate umunsi umwe yaragize ati, nshingira cyane kuri uyu mugore, ntamufite ntabwo nari bubashe kwiga isomo rikomeye ryihishe mu guceceka ndetse n'ibyishimo bibonekera mu gusinzira neza. Nahombejwe kandi nterwa uburibwe n'ibihumbi 3 nagize muri ubu buzima, ururimi cyangwa se kuruvuga, ubukene, kandi ariko nanone uyu mugore wanjye. Ikinaniza cya mbere, ururimi cyangwa se imivugire narabyize ubutava ku izima ndabimenya. Ubukene narabugenzuye neza nkoresheje kudasesagura. Gusa icya gatatu ntabwo nzigera nkigaranzura, yavugaga umugore we. Hari umunsi umwe ubwo Socrate yari yicaye imbere y'abanyeshuri be yahuguraga, ari nabwo umugore we yatangiye gusakuza cyane amubwira amagambo akomeretsa. Nyuma y'ayo magambo yose, ibyo byari ibintu bisanzwe, niko yari ateye. Socrate yagumye atuje ubutamusubiza, nta nubwo yari yitaye ku myitwarire y'umugore we. Gusa ikintu cyatangaje abari aho nuko kuri iki gihe umugore we yafashe amazi yuzuye ijage, ubundi yamena kuri Socrate, umugabo mu rugo rwe. Ushobora kuba uri gutekereza ko Socrate yamubwiye nabi, gusa ntabwo ariko byagenze. Yatunguwe n'ibyo umugore wakoze, ubundi yihanagura mu maso ati, twakabaye twari twiteze ko imvura iraza kugwa nyuma ya ziriya nkuba zose zavugaga, ziriya nkuba zose twumvaga. Yavugaga urusaku rw'umugore we. Nubwo benshi muri iyi minsi babyita kuba inganzwa mu rugo, gusa uburyo Socrate yari atuje kandi ateyemo, hari abantu banavuga ko ari byo byishe cyangwa se byahitanye umugore we nyuma y'uko yaje kwicwa n'indwara y'umutima. Ubyango byemere, iyi ni inkuru ya Socrate, gusa iraza kukwigisha amasomo akomeye mu byerekeye ubwenge n'ubushishozi. Hano tukugezaho amasomo yerekeye ubuzima ndetse tukiga byinshi ku bitangaza bibera mu isi. Iyi nkuru irakwigisha amasomo akomeye mu byerekeye ubwenge, ubushishozi, kwihangana, ariko kandi kutagenzurwa n'amarangamutima. Ubuzima bugoye yaciyemo nk'umugabo, yahoze acisha make aho kurema amakimbirane, yahisemo kumva aho kurakara, yahisemo kuba isoko y'amahoro hejuru y'umujinya. Ubushishozi bwe bwo kwigobotora uruhande rwe rubi rw'umujinya n'ibindi bitwigisha isomo rikomeye nkatwe dutuye muri ibi bihe. Amasomo y'ubuzima: kwihangana bizaguha imbaraga. Socrate ni umwe mu bagabo birindaga ko umujinya we wasohokera mu buryo yitwaraga igihe cyose ashotowe. Ubwenge bwa nyabwo bwihishe buriya mu kugenzura reaction, ko witwara mu gihe usembuwe,
kurenza uko wareka amarangamutima yawe akakuyobora. Isomo rya kabiri, ntabwo wabasha kugenzura abandi ibyo bagukorera, gusa wowe wabasha kugenzura wowe ubwawe n'ibyo ukora. Socrate ntibyitaye ku rwego umugore we yari shitani ku isi. Socrate yahisemo kugumana amahoro ye kandi akayaha abandi. Ibi yabihisemo hejuru yo kurangwa n'impaka ndetse n'amakimbirane. Umutima woroheje ubasha koroshya amakimbirane. Wumvise neza inkuru twaganiyeho uyu munsi, buri uko Socrate yasemburwaga n'umugore we yasubizanyaga umutima woroheje cyane aciye bugufi. Ni ibintu byamufashaga guhindura icyari kuvamo ibibazo n'amakimbirane, akagihinduramo isomo rikomeye cyane cyane ku wakiremye cyangwa se ku wateje ikibazo. Socrate anatwigisha ko burya gukura cyangwa se no gutera imbere byose bituruka mu mvune n'ibituzitira. Ni umugabo wemeraga inzitizi ahura nazo, ariko nanone akazikoresha avugurura ubushobozi bwe mu bwenge muri rusange. Na bya bindi bibi wumva utakwihanganira, buriya byabasha kuguhindura umuntu mwiza kurushaho. Hari abandi bantu bagiye bahura n'ibijya kumera nk'ibi mu mateka kandi bagasigira amasomo akomeye cyane abatuye isi muri rusange. Nelson Mandela, uyu ni umugabo wafunzwe imyaka myinshi cyane, ariko ntiyaciye intege n'ibyo ngibyo byamubayeho. Yagumye atuje azi neza ibyo akora. Ntiyigeze yemerera uburibwe yanyuzemo ko bumuvutsa intumbero ye yo kwiyubaka, ndetse byarangiye abaye perezida wa Afurika y'Epfo. Nka Socrate, uyu ni umugabo wahinduye amagorwa n'amananiza acamo akabihinduramo ubwenge. Aho tugeze, reka mbanze mbibutsa akantu gatoya. Hano tukugezaho ibiganiro, inkuru zigezeho kandi n'amasomo y'ubuzima, byose tukabigukorera mu ntero imwe yo kumenya byinshi kubera mu isi, ariko twigiramo amasomo y'ubuzima. Manuka munsi y'ivideo ukore subscribe. Guhera uyu munsi ntabwo uzigera ucikwa n'ibiganiro bishya tukugezaho, kandi urakoze kubikora. Marcus Aurelius ni umwe mu bategetsi batwaye ubwami bwa Roma. Yizeraga mu mbaraga za buri muntu agendana indani muri we. Yagiye yandika ibitabo byinshi. Usibye Marcus Aurelius na Yesu Kristo w'i Nazareti, uburibwe yabusubizaga urukundo nk'inyishu. Yigishaga kenshi ko ari byiza guhindukiza itama ry'iburyo naryo bagakubitaho igihe cyose wakubise yahereye ibumoso. Guhitamo ubwenge n'ububasha hejuru yo kugira nabi. Ni gute wakoresha aya masomo mu buzima bwawe? Ntugasare igihe cyose uri mu makimbirane. Mu gihe bakwendereje, ntukaganzwe n'amarangamutima. Hitamo guceceka, wumva abandi kandi uke mu maso. Gira mu maso hakeye aho kuba umunyamujinya. Jya wigira amasomo ku bibi. Buri magorwa n'ibihe bigoye ucamo aba ari amahirwe mashya yo gukura ugahinduka mushya mu byo wari ubayemo. Aho kumva ko uneshejwe, ni byiza kwibaza ahubwo isomo waba ukuye mu nzitizi wahuye nazo. Buri gihe uzabona inyungu. Buri gihe jya uhitamo urugamba wishoramo kandi ushyiremo ubushishozi n'ubwenge igihe ubikora. Buriya urugamba rwose ntabwo ari ngombwa ngo urwishoremo, hari ibyo uba ugomba kurenza amaso. Rimwe na rimwe ubwenge bwihishe mu kumenya ngo ni ryari uvira mu bintu. Iryo jambo risigarane. Ndagusabye nanjye nzajya mbasengera. Nshuti bakunzi, mwari munkurikiye. Ubuzima tubamo buragoye, kandi uko bugenda gucya niko burushaho gukomera no kuba amayobera akaze. Iyo ucunze nawe ntumenye watakariye. Umva amasomo y'ingenzi rero twungukira mu kiganiro cyangwa se mu biganiro tubagezaho hano. Amasomo yagufasha mu buzima. Ibiganiro nkugezaho ni ibiganiro uba ushobora nawe kugiramo uruhare, aho usaba ingingo y'amatsiko wifuza ko nagukoreraho, tugakomeza kwiyungura ubumenyi, dore ko ari nayo ntego cyangwa se ntero twashingiye uru rubuga. Iyi si uko byagenda kose kwibamo bizadusaba ubwenge. Ni hano tubuhaha rero. Sinzi ngo unkurikiye uri hehe, gusa iyi nkuru igukoze ku mutima, hereza ikiganiro like. Ujye munsi y'iyi video wandike ijambo rigira riti duhereza ibindi. Nanjye ndashyiramo agatege, ubundi turusheho kubona amasomo y'ubuzima. Mugisha Samuel niko nitwa. Dusubire ubutaha.